Nabaziye. Umuhungu muzima abaye mudugudu muri icyo gitondo atangiye kwirangura ku bana. Suka abantu biyenza ku bantu ntacyo babatwaye. Kungaruye hano nigiriye. Ongera usubiremo ayo magambo mpite ngukura mu rwagashya. Uri imbaraga bawe mana. Aha, kwamba nasubiye kugendana n'ibitabo n'amakaramu urimo bikira. Ako se nkawe koko yibona akazi kanyusha ndi gukubura ukaba ari kubyutse bo bibaze. Sima mu bundi yagiye. Ibora gufata ibase vuba kikagenda kugucucira amazi mu nzu menye ko mama araza mu kanya. Eh, nandi kugenda nyo mu mudugudu ndi kugenda ndeba mu no mudugudu wange barambye ati harimo abana benshi batiga ndi kugenda ndeba ngenda nyuramo ngenda mbandika nkuri barura ku buryo hari umushinga wa ruje uri kugira ngo ufashe abo bana batiga bose ugende ubaha amafaranga bakore business ubwo mbese umushinga n'umushinga bita CAKENGE umushinga uri kugenda ufasha abanyeshuri batiga muri rusange kugira ngo rero no mudugudu wanjye utazajya ubute utazacikwa. Ah, amakuru yo umushinga naje kuyumva ntanjye muri hara mu rugo mfite cyana cyananiye wacaho kakibarura basi kareka ko nacyo cyagira ayo mahigo kikagera muri amahugurwa. Uwo muhungu wawe mu rugo ari mu rugo mwabantu. Okay, nimba ari mu rugo rero ngiye kwanyura ngende ndebe mubaze ariko urishobora neza yuko atiga. Yarananiye pe. Nako ntagize ngo wenda wowe ngo ndamushoboye. Umuryango wa CAKENGE turagenda tukabashyira ahantu tukabahugura tukabwira uburyo bimeze n'uburyo ishuri ari ryiza hanyuma noneho abatemeye niho hahandi tugenda tugahita tubahereza amafaranga barangiza bakaza bagakora imishinga mito mito mu midugudu. Ubwo rero wowe uraza kumubwira saa munani ariko ninza kuwaca nimba ari mu rugo neza ndaza kwanyura ngira ute nkubwire saa munani aze kuba yitabiriye inama ku kibanza cy'umudugudu niho turaza kugira ute kubashyira ku murongo. Iyo gahunda irumvikana. Okay, nta kibazo ubwo ngubwo rero sawa reka kangende ngere mu ariko kuza kumucaho. Eh, kuko nyine urumva ayo mahirwe ntabwo yamucaho amafaranga aba ari gutanga kugira ngo bubake igihugu uje kumucaho bose bamugire neza. Ni ukuvuga ngo igihugu hari gahunda gifite cy'uko muri 2050 nangu nyeshuri n'umwe azaba ari hano hanze ahangaha yarataye amashuri cyangwa se mu kimwe tuzaba dufite abanyarwanda 90% bose bayije kandi kore kuva mu iyi minsi iranguru iraheneye yagwa muri wese asigaye afite umujinya hagiye yakurobora pe genda ugira vuba genda ugira amazi ari heza ari hari amunzi genda ukore vuba genda ubigire vuba yewe batadukubije nawe mama nawe asigaye asiga imirimo myinshi. Naje mwibarura. None si uca ku muryango ukareka kudusenyera igipango nago ari bubarura ibyo barura. Nese na muryango nabonaga umuryango suri he? Nago wabonye umuryango manuka aho gatora tubona umuryango. Ebyo muryango. Na byo umuryango sha. Ubundi nore yishakira sha. Yo bawigira nibi. None se mbiye. Buri yurinda no kuvunika reba usimbutse igipangu nadusenyera igipangu nibihe bintu bizimuzanye hano koko umva ikintu kinzanye hano nibaruwa
ahubwo wewe uzana intebe hanyuma ngiye nkubwira ibindi bindi binzanye. Ehe ndakuzi ndakuzi. Kwihuta ndikwihuta genda ugire vuba vuba. Niko we? Nzanira gatebe tubonye umushyitsi. Umushyitsi bwoko kiki? Ngwino urebe, ihuta. Tera neza ariko. Hangana ngo ndi muzungu. Mumve hejuru. Ngahica. Nyine ibintu noneho byari binzanye. Yari binzanye nubwo nje nkabona mutangiye kuzana ibintu by'ubugoryi. Oya nuko ari wowe wazanye ubugoryi bwa mbere ariko. Se mudugudu abikigoryi. Ngabarura sibyo barura. Noneho uburyo gahunda imeze rero. Hari umushinga rero waje mu mudugudu wacu gukorana na n'inzego z'ubuyobozi ariko ni umushinga w'aba ya mishinga iba yigenga. Ugenda ute? Ni ukuvuga ngo ni umushinga uri kurwanya ingegera mu ntu zo mu midugudu. Inyi? Ingegera. Ni ukuvuga ngo hano twe twarabyaye ingegera. Ngewe nje mu ibarura ndebe ko hano hari ingegera. Ngakora ibyo ukora. Ni ukuvuga ngo noneho ubwo izo ngegera rero ni izihe? Ni ukuvuga ngo ni abana bagiye bata amashuri. Ni ukuvuga ngo bagiye bata amashuri, wagenda ugasanga kenshi na kenshi igihugu cyaragiye kirareba kiravuga ati byanga byakunda tubaye dufite umubare w'abanyeshuri bataye amashuri, abana bigwa hano hanze aha barabaye ibirara, igihugu ni ahantu cyaba kiri kujya. Rero ubwo gahunda ihari ni ukugira ngo nkuri barura mu mudugudu wanjye, hanyuma noneho menye se abana bigize ingegera badashaka kwiga mu mudugudu wanjye ni bangahe? Ese barabafasha bate? Kuko umushinga witwa CAKENGE. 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 Ni ukuvuga ngo ni umushinga bita CAKENGE uzaba uri gufasha abo banyeshuri, uzajya ugenda ubaha amanu z'amafaranga, uzagenda ubaha ibikoresho bigiye bitandukanye bazajya bifasha mu buzima, imyenda se n'ibintu bigiye bitandukanye. Ni ukuvuga ngo urumva kuba hari abanyeshuri bari ku ishuri abandi bakaba bari hano hanze aha, kenshi na kenshi byazavaho ugasanga havutse n'ubukene, ubujura bukiyongera, igihugu ukagenda ugasanga turagisenyaho kucyubaka. Numvishijemo akantu rero. Bazajya baduha iki? Bagiye kujya babaha iki? Amafaranga. Nyandika. Gera vuba. Ni ukuvuga ngo mese nawe ntabwo wiga? Ego ko mana ntabwo niga rwose. Nagarukiye mu wa mbere primaire. Mese hano abana ngenshi umubare w'abana bari hano batiga. Twese. Mwese. Nyandika. Harimo amafaranga? Okay. Ninde? Banyita andika rewonse. Sinaguze izina ryawe rewonse. Si rimwe surandi? Ni rimwe. Nta kibazo rirahagije. Aha ni kwini. Kwini. Nawe ndi gegera mutunze hano mu rugo. Reka twavutse turi babiri. Okay. Ushatse kuvuga yuko mu rugo iwanyu muri ingegera ebyiri. Oya ntabwo turi ingegera. Ahubwo ni uko ari ayo mafaranga. Okay. Naribi ubwo rero umushinga muraza kuza ni saa munani, inama iraza kuba saa munani, bakibamba bamagagare baparitse amamodoka baje kubaganiriza kugira ngo babashe kumva ibitekerezo byanyu, ariko namwe mubashe kugaragaza ibitekerezo kuko nshaka yuko urubyiruko rw'umudugudu wanjye ahaba biga haba batiga bose baba ari abasirimu. Humura ntabwo turagusebya hari amafaranga. Tuzi twambaye na neza. Nta kibazo mwe muze kugerageza mwambare neza nuraza yambaye nabi ibyo biramureba. Barayita bayaduha ku kanyosa. Oyo. Kanyosa. Ni ukuvuga ngo mwebwe si ufite telefone? Ego. Ntayo mfite. Nayo ufite? Urashyira yenyuko. Weho? Nta telefone ngira. Ok, nawe urashyira yenyuko. Bishatse gusobanura ngo mwebwe muragenda mushyiraho nimero za nyoko. Hanyuma noneho ba nyoko ubwo banyoko hanyuma banyoko ni ukuvuga ngo banyoko nibo bazohereza iki amafaranga kwagira mbegura kutubeshya ngo banyoko amafaranga. Ni ukuvuga ngo rero ubwo banyoko muraza kubabwira yuko mwagize ute? Twaje mu nama. Mwaje mu nama. Ok. Ubwo rero isaha ni sangahe? Isaha baraza kuba bahageze saa saba n'igice, manze nganire nabo uburyo imishinga ihagaze. Gusa mumbabare muze kuzinduka, nta mwana nshaka yuko mu mudugudu aba amatiga. Niba harimo amafaranga ngiraza saa yine. Ok. Ndabatwaza n'intebe. Nta kibazo, ibyo ni ibikureba. Reka duhereze isaha dukubaye amagabo ataduseka, niba numvishe ngo harazamo za magagari, niba ari za magagari. Saa ubwo ngubwo rero
ndaje ubwo ubwo tuzongera eh reka natwe tu ase na ngira ku muryango muryango uri hari eh eh babona gucisha amaje uvuze kwibanaga bari sawa eh so nari uvunga ubwo mwihangane muzo kuzimbo eh reka kwitegure eh sawa sawa I'm going to go to the house. No kuvuga rero. Mwese ndakeka buri wese azicyatuzanya anga. No kuvuga ngo hano mfite urutonde rw'abantu bagera muri 33. Nizere ko mwese mwaje. Murahari? Nuko nababwiye kare ndi kugenda munyura mu nzugo zanyu. Nababwiye yuko ari umushinga uje gufasha abantu. Abana bataye amashuri. Nubwo ndi kuvuga abana ndi kubona mwarimu n'ibisaza byataye amashuri. Ushatse gusobanura ngo rero ugiye kubaho ugomba kuba hanyuma no wumve icyakuzanye ahangaha ubwo rero ndagira ngo mbamenyeshe yuko bitewe n'uko iyi nama iri serious nazanye n'akabamfasha ibyo nabyo birimo ushatse gusobanura ngo rero birimo ndagira ngo mwanze mbacishemo amaso sindiyo Muri kunyumva? Ya mafaranga. Muri kunyumva? Yego. Amafaranga by'amafaranga biraza nyuma. Ndagira ngo manze mbabwire icyagize uti cyatuza. Ye. Okay, ndagira ngo noneho buri wese agende ambwira ishuri yagiye agarukiramo. Weho wagarukiye mu kangahe? Gakiye mu binyoni bya gatatu. Ngufuze ngo gakiye mu binyoni bya gatatu. Mu binyoni bya gatatu? Undi byo rukwirata. Cyane rwose. Ariko mana yanjye ubu noneho ngiye kubakuraga ukuntu icyabazanye aha ngaha nta n'ubwire no gufata amafaranga ubu mwaturutse mbese mu ngo zanyu mu rukweteta mukuruye mizo si wajya ngoreza nyabaraza ngo muje gufata amafaranga ntabwo twatwaje mu dugo ubu mbese mu rukwirata yuko mwavuye mu ishuri mwataye ishuri ubundi Leta y'u Rwanda abantu nkamwe nimba mutabizi ubwo mutabizi ni miri guhinga ntabwo ikeneye generasiyo y'abantu kamwe mwabyumvise wagarutse amafaranga wambere primaire mana wi wambere primaire yego mudugu Go. I'm going to go to the house. Mwe muzi yuko urwanda rwamutse rufite nkamwe kimwe cy'akabiri cyamwe cyamwe urwanda rwawe rurukwerekera he nagiye gusubira hanyo urasubira ku ishuri urasubira ku ishuri nawe mwe bagarukiyo wowe wagarukiye mu kanga mu kabi weho bati nangiye kwimuka mu kabi Kabir,
Umwarimuje gufata amafaka ndabakubita mfatwa mu maze mufasha umwanzuro kuzasubira ku ishuri urasubira ku ishuri ni musubirayo urasubira ku ishuri ni musubirayo ya mafaranga si yaya muzasubira ku ishuri nyine ya mafaranga ndiye mafaranga yaya urabona iyi ncongo yanjye ikoboye yanjye umukandara wanjye na nano sana na mayano yanjye ukora nazasubira mu ishuri nge nawo nasubira mu ishuri ariko mana yanjye we Nago mwasubira mu ishuri. Nago twajya mu wanga. Nago mwarisubira mu. Nago twajya mu. Nago twajya mu wanga. Ase mu duka. Najyese nanubwo bagiteka. Ndavuze ngo buri wese. Buri wese apfukame hasi. Nago twapfukame. Nago twapfukame. Nago twapfukame. Ayo amafaranga amafaranga so yakoherere. Yese hasi. Muzasubira ku ishuri cyangwa muzasubira. Nawe mera gusura ku ishuri cyangwa musura ku ishuri. Ore mera gusura ku ishuri nawe gusura. Ore sura no sura yo. Ago njya yo. Sura yo. Ntabwo najya yo. Ore sura yo. Ore sura yo. Ayo mafaranga azamara yo. Ore sura yo n'umusubire. Ntabwo tujyanye. Ni mujyeye. Ntabwo najya yo. Umusura yo na mujyeye. Amakaya araremera. Ako mujye ku ishuri. Ako ngaka yabaremeye. Use buri aburemere bwa birabika noneho washira no kubisoma. Ushobora kujya ku ishuri cyangwa kumukira. Ako umuntu yajya yo wa. Naje ku ishuri ni mwaka. Nago. Sige nago ndajya. Nago nawe ushobora. Niyo wazana ni rondo y'umwuga nago najya. Nago tujyanye. Niyo wazana no wadaso n'abakoro defense ni twajyanye. Ushobora ku ishuri. Urabyemera? Soka gende. Wajya yashaje bikureye. Wagende. Aho ngaho buriye. Nago musura ku ishuri. Nago tujyana. Nago musura. Udugu nago tujyana mu dugu. Nago musura ku ishuri. Nago tujyana. Udugu. Ugenda pe. Fa. Gende. Uwemera kugenda nagende. Nago ujye ku ishuri. Nago tujyana. Nago wemera kujya ku ishuri. Nago tujyana mu dugu. Nago wemera kujya ku ishuri. Nago tujyana mu dugu. Nago wemera kujya ku ishuri. Nago tujyana mu dugu. Nago wemera kujya ku ishuri. Cheka nuzanguriga. Nago wemera kujya ku ishuri. Yo kujya meka. Nago kujya ku ishuri. Nago tujya mu dugu. Nago kujya ku ishuri. Nzaje kanje. Ni wowe ho shawe ugeze kinani. Uno uzajya ku ishuri. Ngiye nakuje nago nzasubira ku ishuri. Bombe se nabahamagaye mu gihe ngo muje gufata amafaranga. Ubwo se ngo tige. Leta se utanga amafaranga yobo. Ngo tige ni ngiye nyine se waya mu dugu. Nago wemera gusubira ku ishuri. Nago nemera gusubira ku ishuri. Nago nemera gusubira ku ishuri. Nago nemera. Nago byemera. Nago byemera. Nago nemera kujya ku ishuri. Ndabyemera nange. Haguruka gye. None mutsi sha. Ubwo mbese byari bije ngo mbihamagaze gutora umva umudugudu wanjye ugomba gusigara wera de. Nabyana bihari byigo bizerera hangaha ngo bishaka bitaka. Ngo byanze ishuri ibyana byose bizi ko byanze ishuri hano mu mudugudu wanjye byose bigombe nta bihagurukiye waba uri muto waba uri munini ukaba utashaka kwiga nakuziye